gusa nange numvisha bavuga ngo umugore ngo yakase umugabo naye nibwo nkize ngo bapfaga ibiceri 400 nanya niko ndi kubyumva ntago bikwiye umuntu w'umubyeyi ufite nabuzu na gahinda gateye ubwo aba ni bamwe mu baturage banenze imyitwarire y'uyu mugore nkawaho mu murenge wa Muhima mu kagari ka Tetero wafashe umwanzuro wo gukubita ivide mu mutwe umugabo bari baryamanye ngagashaka kumucika atamwishyuye ariko cyatumye bava mu kagari ka Tetero bagera mu kagari ka Nyabugogo ahazwe kwa Mutangana ngakamwahuranya ivide mu mutwe akarimo kubita akagwa hasi ubwo dore kubwo twahageraga twasanze uyu musore arimo guhungizwa n'abaturage umwuka ari muke abaganiriye natwe bakagaya imyitwarire y'uyu mugore hawa ngusanzwe akora umwuga w'uburayi nzimuziho karindaya kuva kera gusa nta kindi muzi igikorwa cy'ubwicanyi cyagushimisha ari wowe nuko mwamufatira imyanzuro ifatika nk'ubuyobozi kuko biriya yo mutamuhani n'undi arabikora akavuga ngo nawe undi arabikoze ntacyo yabaye njye numvishije bamwe avuga ngo ni vide abandi bakavuga ngo ni icyuma bavuye iwe batongana batukana bageza ahangaha ngamuteza abahungu babiri baramukubita nawe ahita azaramukubita umukecuru niwe akaba yatubera urugero akatwigisha nk'atwe abana tukiri batoya akwiriye igihano bapfaga ibiceri 400 none ni ukuvuga ngo umukecuru kwihangana biramunanira ura kuvuga ngo umuntu ngo yahombye amafaranga ari bugura ibirayi by'abana ubona kwihangana biba byamunaniye naho uri akwishyura bikanga umukecuru ngo ahita afata icyuma niba yaragikenyereyeho ahita kimutera kuyo nk'abaturage ibi bintu ntabwo byari bisanzwe urumva iyo ubonye nk'umuntu nk'uyu nguyu akora ibintu nka biriya usanga ari ikintu giteye ubwoba hari n'undi muntu wakora ibindi amwiganye ntabwo ari urugero rwiza batanze nk'umuntu ugeze mu zabukuru yari akwiye gutanga urugero rwiza akagaza ko wenda biriya bintu bikorwa n'urubyiruko abakecuru byabavuyeho n'abantu bashaje bakajya bakora ibintu nka biriya byaba bihemutse cyane no ku gihugu ntabwo bitanga urugero rwiza noneho icupa rya pirimusi ngo niryo rihise rimwica mu mutwe ari kubise hasi wahita akuramo icyuma ahita gitembeyamo ntabwo bikwiye ku muntu w'umubyeyi ufite nabuzu na gahinda gateye ubwoba umugore niwe ufashe icyuma uriya mukecuru niwe ufashe icyuma ngo atere uriya mugabo ikintu twasaba ni uko abantu bakuru baduha urugero rwiza bakareka gukora ibintu bitari byiza kuko natwe nibo tuba turi kureberaho ku ruhande rwa hawa we arabihakana ko atakubise uyu muhungu icyuma nk'uko bivugwa n'abaturage ngahubwo uyu musore ari we wamuteye icyuma ngo mu gihe yaraje kumwaka imyenda y'umwana yarasohokanye iwe yiruka we aje agiye ahantu ngo akurikire umwana w'umukobwa ngo nimba amubwiye ngo nibajye kuryamana ngo baramubwiye ngo namuhengwa amafaranga nimba yaroge ngo abaha amafaranga ngo 500 ngo arababwira ngo baguremo ngo nimba ari prudence niko abyiye abaganga noneho ahise batura igikapu kirimo imyenda y'umwana ko bafite agahinja n'agakapu arakirukankana bakibimbwira njye maze babimbwiye nk'umukuru w'umuryango mu manuka yarirukanse ndamanuka ngeze araba barambwiye ati dore nguri aho yihishe inyuma y'akabati hari ndagenda ndamubwira nti dore mfite amafaranga reka nguhereze ayo mafaranga uzane imyenda y'umwana wijyane weya asavanamo icyuma yari agifite gutya cy'ubururu nakibonye aya makuru yongeye gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyabugogo avuga ko uyu atari asanzwe ari umuturage we ngo ariko batabaye yaba uyu musore wari wamaze kujya muri koma ndetse n'uyu hawa ngo wari wamucumbikiye mu buryo bw'uburaya bose ngo bakaba bakorewe ubutabazi bwo kujyanwa kwa muganga kuko bose baviriranaga amaraso nitwa Minani Alex ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyabugogo mu murenge wa Muhima karere ka Nyarugenge uyu mudamu uwase hawa ni umudamu usanzwe utabarurirwa muri aka kagari nyoboye mbere y'umuyobozi ariko utuye n'ubundi mu murenge wa Muhima mu kagari duhana imbibi kagari kitwa Tetero kese rero ukuntu yagenze uyu mudamu yacumbikiye umugabo mu buryo bw'uburaya hanyuma rero ngo umugabo bamaze kuryamana umugabo ntiyamwishyura umugabo asohoka yirukanka umugore nawe asohoka amwiruka inyuma afite ngo nivi afite vide rya inzoga amufatira hano imbere yo kwa Mutangana hano muri feruje ahita amukubita iryo cupa amaze kumukubita iryo cupa
umugabo nawe ngo yari afite icyuma ko ni ibintu byabaye ninjoro tera uwo mugore nawe icyuma uwo mugabo ahita agwa muri koma agwa hasi hagera rero ko inzego z'umutekano babashe kuba batabarwa abo bose umugore niwe basanze kandi ari muzima umugabo yaramaze kujya muri koma magazwa ambulance ibajyana kwa muganga uwo mugabo ntabwo twabashe kumenya imyirondo yo kwari yamaze kujya muri koma yewe nta n'ibyangombwa yari afite hanyuma igihari kinasanzwe nuko buriya ababi nyine batabura no gukomeza ibikorwa by'ubukangurambaga dushishikariza abantu kureka kugira ibikorwa by'ubusambanyi by'uburaya kuva muri izo ngeso mbi abaturage basabye ko muri aka gace hakagombye gukorwa ubugenzuzi bwimbitse ku kibazo cy'ubwiyongere bw'inzoga z'inkorano ngo dore ko aricyo gitiza umurindi abishora mu ngeso nk'izi z'ubusambanyi yaba bato ndetse n'abakuze BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi Nimanuka yabaye kuri gicamunsi cyo kuri uyu wa gatanu tariki 14 z'ukwa karindwi 2023 mu muhanda Gasanze Nduba ahari ikamyo ebyiri zagonganye babiri bagahita batakariza ubuzima ubwo twageraga habereye impanuka bamwe mu baturage baganiriye natwe bagaragaje impungenge baterwa n'uyu muhanda ngo kuko badahwema kubera impanuka ndetse zigahitana ubuzima bw'abaturage aricyo baheraho batabaza hano rero umuntu agenda uko yumva byifuza cyangwa se uko ashaka ngenda abona zino modoka zigiye kuduca ku bantu zigiye kuduca ku banyeshuri kandi murabizi ko igise kiryana zino modoka mwakagombye bakagombye gushaka kaburimbo aho kugira ngo abantu bagomye gupfa ngenda abona icyo kibazo nge navuga nje mvuye mu kazi nje muri pause ubwo impanuka ibaye ndeba mbese imodoka iva Induba ino y'ibishingwe manuka gafite umuvuduko udasanzwe isekura iyi ngi yahoho yazamukaga nuko mbibonye uko biri abantu turi kubona ni bari ababiri bagaragara uri ya mushoferi uri munsi y'imodoka ipine yakandagiye nuri uri kubona hariya muri kabine y'imbere zo zitumaze ku bantu pe zitumaze ku bantu buriguye ku irembo ryanjye narinzi ko ari ibayi wangihitanye ariko ngo nakababuro ni ke nyine nta kundi twabigenza uko mubibona nuko bibonye nta kundi uko nubundi mu gitondo twayiciyeho barimo barayikora uriya rero wari uyitwaye twagiye kubona hari iriya ngenzi yacu yari imanutse ifite umuzigo iriya ibahitanye y'ibishingwe iramanuka imanuka inyuma noneho feri iramusaranye yanga gukubita mu ibeni mu mabuno yiriya kuko yumvaga ari buhita apfa arayikwepa ayikwepe pye ahita ahura nanjye mu guhura nanjye nibwo ngerageje kurwana nayo nyihungisha aranga n'ubundi arahansanga akubita ruhande rwo kwatanda iboyi uko dukubitanye duhuje nyine imodoka isubira inyuma ifunze nayo ntwaye yaho izamuka yegeranyije igikomeje gukurura impanuka muno muhanda ntabwo twavuga imiterere y'umuhanda nabyo birimo nabyo birimo umuhanda nawe urumva ucurika ariko nanone hakabaho n'imodoka wenda bashobora kuba bahatiririje kuko urumva niba yari irwaye bayibyukiyeho mu gitondo bayikora ko n'ejo ubundi yari yabaniye hariya ubwo rero navuga yuko umukanishi ibyo byose bakomeje guhatiririza ariko imodoka yo niyo yari ifite ikibazo cyane cyane kuko natandibo yiwayo wayirokotse na wari marabisobanura aha kandi banasabye ko ngo abashoferi batwara aya makamyo bakagombye kuzajya bapimwa na polisi nimba baba batasinze ngo kubera yuko impanuka zikunze kubera aha bakeka kandi zaba ziterwa n'ubusinzi murabona uno muhanda umaje kugeramo impanuka nyinshi ntabwo ari ubwa mbere si n'ubwa kabiri nuko bazadushyiramo kaburimbo bakaza abapolisi ku buryo umuntu wese ari butinye umupesa avuga ati nigenda cyane aranyandikira nta kindi ubuyobozi butureberere iyi kaburimbo yo turayikuye n'ivumbi rigiye kutwica ubwo urabona ko ahanini biterwa n'iri vumbi ribahuma amaso ereka iri vumbi ribahuma amaso kaburimbo yirakenewe n'umutekano ariko mwinshi muri uyu muhanda iyi mpanuka yaje kongera gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda SSP Irere Irene aho yagize ati tubishi fuso ifite plaque RAF 442D yagonganye n'ikamyo y'abashinwa ifite RAG 547L bagonganira nyine mu karere ka Gasabo mu murenge wa Nduba mu
kagari ka Gasanze mu mudugudu wa Gataga Mitsubishi ya Fuso niyo yataye umuhanda wayo ibonga hoho ho yazamukaga iva Gasanze igana Nduba hanyuma Mitsubishi igwa muri Rigore hoho yitambika mu muhanda kugeza ubu imodoka ziracyaraho zakoreye accident tegerejwe yuko aboneka ubutabazi imodoka yegura iriya fuso kubera ko babashije gukuramo umuntu umwe witabye Imana n'undi iracyamuryamiye icya mbere ni ukwihanganisha imiryango yabuze ababo aha kandi umuvugizi wa polisi yaboneyeho gusaba abatwara ibinyabiziga by'umwihariko abatwara aya makamyo kubahiriza amategeko y'umuhanda no gusuzumisha ibinyabiziga byabo mu kigo kizigenzura ubuziranenge bw'ibinyabiziga mu rwego rwo kwirinda impanuka nk'izi zinahitana ubuzima bw'abaturage BTN TV mu muhanda Nduba Gasanze wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.